Utangiye no kumbabaza, ndi kumva umujinya utangiye no kungera mu mabya. Ibintu byose ndi kumva bitangiye kuba ari bone. Imboro yanjye ndi kumva yahagaze, eh? Eh, biragize rwose, biragize. Nibagiwe, mwana wa mama, yeah. Mwana wa mama, ibintu byose ni wane. Mwana wa mama, njyewe ndi kumva bitangiye kugira, mwana wa mama, yeah. Yegere hino ampereze ibintu byose ni wane, ariko njyewe yanyimye ibintu nshaka yo, nkeneye kongera kumva ukuntu bigize yo. Mana we! Buriya njye mba ngira ngo kiremo numve, mba nshaka kumva abantu bakuru uko babayeho. Ibintu byose mba numva ari wane, mba numva bigize ye. Niko arihera. Dede yabanguka akanyihereza, ko numva nangiye kumva biri kugurumirayo. Tayiga nawe namubuze, ngamunterurira munire hano nigirire. Wenda gucika. Njyewe nambaye ikabutura, ndi kubona itoroshi yahagaze. Ibintu byose ndi bane. Abajura nagiye kubabona, ndi kumva nshaka gufatamo umujura umwe nkamusana, ariko dede yamunyimye, yanze kumurekura. None ndi kumva umujinya utangiye no kumbabaza, ndi kumva umujinya utangiye.